Banyarwanda banyarwandakazi muraho Kristo Yesu akuzwe. Umunsi wa none turi kumwe n'umutumirwa Edouard Mubaraka. Ni ibyishimo kuri twebwe kuba yemeye kwakira ubutumire bwacu. Reka rero tumureke tumuhe ikaze asuze abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Urakoze cyane Rosemary. Reka mbanze mpere kuri gusuhuza watangiye uvuga ngo Yesu Kristo akuzwe. Reka nanjye nishyure ngo akuzwe iteka. Yarakaze. Abanyarwanda rero n'abanyarwandakazi aho bari hose ku isi bakurikiranye iki kiganiro, nanjye reka mbasuhuze mbifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha. Urakoze cyane. Urakoze Edouard Mubaraka. Ni ibyishimo kuri twebwe kuba wakiriye ubutumire bwacu. Reka nanjye nangire ngushimira ko uri mu banyarwanda basura abarwayi. Ni ukuri iyo mbyumvise binkora ku mutima, ngushimiye mbikuye ku mutima. Banyarwanda banyarwandakazi, tugiye kuganira na Edouard Mubaraka tuvuga ari mu gihugu cy'u Rwanda, ni umuturage uri mu Rwanda. Twumve koko ese u Rwanda abanyarwanda baraho barakoma cyangwa se abanyarwanda babayeho mu buhe buzima? Edouard Mubaraka, umunyarwanda ufite w'inararibonye mu buryo abanyarwanda bakunze kubaho. Ese wadusangiza uburyo abanyarwanda bari babanyeho mu gihe cya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kwibanda mu buryo bw'imibereho n'uko bari babanye? Ese waba ufite amakuru yabyo? Urakoze. Urakoze cyane. Mbanze ngushimire by'umwihariko ko wampaye ubu butumire, ndetse ubutumire nkaba narabwakiriye. Urakoze. Wongeye uragira uti gufasha abarwayi ubwo bishima ndetse n'abandi bakabishima, nizere ko n'Imana ibishima. Iyo rero Imana ishima ibintu byacu dukora, nizera yuko inyishyu cyangwa se igihembo tuzakibona mu ijuru. Ndetse n'abandi babitekereza nkanjye bumva ko bakora ibyiza kugira ngo bazajye mu ijuru, atari ugushimisha abantu, numva byakabaye biri mu murongo mwiza. Uragira uti rero reka ngusangize amakuru y'abanyarwanda, abanyarwanda babayeho gute. Noneho uranyaruka usubira inyuma mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Jyewe rero ndi umuturage Edouard Mubaraka nk'uko wabivuze, ndi umuturage utuye ku Kicukiro. Ako ni akarere, umurenge nawo ni uwa Kicukiro, akagari ni aka Kicukiro, umudugudu ni uwa Karisimbi. Nkaba ndi mu isibo ya mbere, umutwarasibo wo mu isibo ya mbere. Uyu ni we unyobora, ndetse aba nzi neza kurenza uko abandi bantu banzi. Iyo tugiye inyuma rero mu mateka ya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, wenda duhere nko ku rungano rwacu twebwe ukuntu tungana n'imyaka yo dufite. Hari ibintu twagiye tunyuramo, twakabaye dukumbuza abantu kubyibuka. Bakurikire kino kiganiro, nawe wabibayemo, ba nyogokuru, ba sogokuru, ba data wacu, ba masenge, umuryango muri rusange w'abanyarwanda. Ni uko nguko numva kuba warabayemo. Icya mbere ni iki: nta mwana wigeze ubyiruka atidumbye. Kwidumba ubu ngubu babigize swimming pool, usanga bajya muri za pisine, ariko twebwe twajyaga mu migezi tukiyambura ubusa, tukasiga imyenda hakurya, tukajya kwidumba hasi mu kabati. Abanyarwanda aho ari hose bashoboye kwidumba, bashoboye kujya mu mazi. Bashiki babo bakabagenda runono, bakabatwara imyenda bagataha mu rugo nta mwambaro bambaye. Abo ndabashoboye byibuka. Icyo cyarangiraga Rosemary, hakurikiragaho ubwo ndimo kugukumbuza abanyarwanda n'u Rwanda mu gihe cyacu. Twotsaga za runonko. Runonko warayotsaga neza, byabaga ari ibijumba cyangwa se amateke cyangwa se umwumbati, ukaza ukotsa runonko. Nta mwana mu kigero cyacu utarokeje runonko. Ubu turimo turatekereza mbere yo kugira ngo byibura dukumuze abantu mu Rwanda, abari mu mahanga cyane cyane abavukiye mu mahanga, byibura bashobore kubimenya uko ubwo buzima bwari bumeze. Ibijumba twarabiryaga
twokeje muri runonko bikaturyohera. N'ubu ngubu nibaza ko haramutse hari umuntu wabashije kubona ibyo bijumba yokeje muri runonko twabibura amafaranga menshi, ariko ntabwo wapfa kubibona. Sibyo? Iyo tuvuye aha ntabwo twibagirwa ko noneho abakuru muri twebwe atari ibyo by'ubwana, kujya kwidumba, kotsa runonko, kujya guca amapera, ntabwo wajyaga mu giti cy'umuturanyi ugiye guca amapera ngo agukubitire yuko wagiye guca amapera. Yaravugaga uriya mwana se nta mapera reka yace ayarya arashonje. Tuvuye ku mapera tujye kuri ba bandi bakuru bahingaga, bari bafite n'ibyo batanga. Iyo wezaga igitebo cy'ibijumba, mugenzi wawe cyangwa se umuturanyi wawe yejeje igitebo cy'imyumbati, yaravugaga ati reka nohereze kwa kanaka ibijumba kuko bejeje imyumbati gusa. Ni nako byagendaga. Ibyo byitwa guhana iyabo. Ni ukuvuga ngo wararebaga uriya muntu ukamuha iyabo ku kintu wejeje. Waba wejeje ibigori ukamwoherereza, waba wejeje amasaka ugashigisha igikoma, duhereye ku nkamuri ukamwoherereza. Kwenga rero twageraga ku muhango wo kwenga igitoki cyavagamo inzoga y'urwagwa. Igitoki uwengaga mbere na mbere yakohererezaga amaganura cyangwa se umutobe mu gacuma. Akavuga ati uriya muturanyi ntago yenze, kuko umudugudu wose ntago wagombaga kwenga ibitoki igihe kimwe. Uyu mudugudu rero wamaze kwenga igitoki ukamwoherereza mu gacuma umutobe, agasoma agashira inyota, ukamwoherereza n'ibikatsi nka bingahe nawe akabisabika, abana nabo bakanywa igikatsi bagashira inyota. Ibyo wavuze uti dukomeze u Rwanda wibukiranyije amateka yo hambere. Urwo ni urukundo rero twabaga dufite. Ntabwo wabaga wanze umuntu umuturanyi ngo ube wamwoherereza igikatsi, ntabwo ariko wanze umuntu umuturanyi ngo ube wamwoherereza iyabo. Niba wejeje amasaka, niba wejeje imitonore, niba wejeje amashaza, ngo mwoherereze kuko watari yayeza abana be barye baramuka. Tugarutse rero n'inyuma, iyo wabaga inka yawe yabaga yabyaye, wakamiraga umudugudu wose, ukawukamira, ukavuga uti kwa kanaka abana be batazicwa n'ubworo, kandi yewe mfite inka zikamwa. Ukakama inka ukabashyira, ukaboherereza, bamara kuboherereza bakanywa ya mata, abana bakabaho neza. Hari naho nzi rero ubuhamyaho navuga wenda kugira ngo ngusubize ijambo nk'uko warurimpaye kandi nkomeza nanagushimira. Ntabwo umwana yicwaga n'imyumbati icyo gihe ntiyicwaga n'imyumbati, kuko abaturanyi baramenyaga bati uriya mwana wo kwa kanaka yariye imyumbati kandi iri bumwice, reka tuboherereza amata y'inka, wa mwana yo kwicwa n'imyumbati. Urwo rwari urukundo rwa mbere ya Jenoside. Mu rubyiruko, mu bakuru, uwo ari we wese yubahaga umuto, yubahaga umukuru, ndetse n'umukuru ntabwo yubahwaga gusa, nawe yubahaga umuto, kuko yamuhanaga ku ikosa akoze. Akavuga ati wa mwana we wo kwa kanaka wiba ikiroge, wiba igicucu, wiba ikigoryi, kandi so na nyoko mbazi na sokuru. Nyura muri uyu murongo mwiza. Ngibyo byaranze Abanyarwanda, ni urukundo ruzira uburyarya. Urakoze Mubaraka. Banyarwanda, banyarwandakazi, intego ya kino kiganiro ni ukugira ngo kuko u Rwanda ntabwo ruzubakwa n'abantu bamwe, u Rwanda ruzubakwa n'Abanyarwanda abo ari bo bose. Aho Umunyarwanda ari hose ku isi hose, ibitekerezo bye birakenewe. Banyarwanda, banyarwandakazi, ni ngombwa ko dutera intambwe yo kugira ngo twese dutangire intambwe yo kuganira. Reka ntangire nshimira abatumirwa bo mu Rwanda mu rwego rwa politike natumiye, nkajya mbabaza ku bibazo bikakaye bakansubiza, ndetse n'abanyepolitike bo mu rwego bari hanze nabo natumiye kuri channel yanjye, ababaza ibibazo bakansubiza, ndabashimira mbikuye ku mutima. Uyu munsi rero turi kuvugana no ku byiza tugerageze kureba uyu munsi none uko Abanyarwanda babayeho. Banyarwanda, banyarwandakazi, ni ngombwa ko dutangira gutera intambwe yo kureba aho Abanyarwanda bahurira. Ese koko mu Rwanda nta cyiza gihari? Kunze kumva amaradiyo menshi yo hanze avuga ko mu Rwanda bitagenda, ariko noneho hari abaturage bari mu Rwanda. Mubaraka, twari uri kudusangiza ku mateka yo mu Rwanda, uko Abanyarwanda babayeho. Ntabwo turi kwibanda ku mateka, turi kwibanda ku buzima, ko Abanyarwanda babanaga hambere, ubuti barangwaga n'urukundo, basangira, umuntu aturira neza mugenzi we. Uyu munsi wa none rero mu Rwanda mubayeho gute? Mu magambo make, Abanyarwanda muhora mwihishe,
mubayeho gute, mubanye gute na leta y'u Rwanda? Mwadusangiza ko mubayeho mu gihugu cy'u Rwanda. Murakoze. Urakoze cyane nawe Rosemary ku kibazo cyiza cyane nkunze ubajije uti abanyarwanda tubayeho dute, se tubayeho twihishe, se turimo turabanaho dute. Reka unyemerere gato subira inyuma akanya gato cyane nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Hagiye habaho ibintu binyuranye byinshi tutari busubiremo, buri umwe wese arabizi. Ndetse kugira ngo ube wahura na mugenzi wawe baravugaga ngo uriya ni uwo kwa kanaka, uriya ni umuhutu, uriya ni umutwa, uriya ni umututsi, ndetse bikanakuririzwa cyane, bikanaba bibi, ariko ubu ngubu byarakosotse. Niyo mpamvu nari mvuze ntitubanze duse naho dusubira inyuma mu mateka. Abanyarwanda ba mbere ya jenoside babanaga mu macenga. Nta nubwo mvuga ko nabo ubu ngubu batabana mu macenga, ariko amacenga ararutana. Ushobora gucenga uri mu kibuga cy'umupira ushaka gucenga umuntu kugira ngo ujye gutsinda igitego. Ni byiza koko intsinzi urayitwara kuko wakoresheje imbaraga kugira ngo ujye gutsinda mu mazamu yo hepfo mu murimo wo gutsinda. Icyo gitego iyo ugitsinze abafana bawe bakoma mu mashyi, bakishima, bakanezerwa, bakamererwa neza, ndetse bakagira n'icyo biha cyo kunywa. Ari amacenga rero yacenganaga mbere ya jenoside, yacenganaga abacenganaga bashaka kwica. Ni ukuvuga ngo baragucengaga igitego kikarangira ari uko bakwishe. Ibi rero ntabwo ari byo bikiriho. Abanyarwanda uti babayeho bati, mbere na mbere reka mbanze nshimire leta y'u Rwanda, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, leta ifite ubuyobozi idafite ubutegetsi. Abantu bamwe na bamwe bajya bavuga bati ubutegetsi bw'u Rwanda, ubutegetsi bwa Kigali. Oya, ni leta ifite ubuyobozi. Niyo mpamvu yitwa leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bw'abanyarwanda bwabanje kuvanaho icyo bita indangamuntu y'ubwoko. Iyi ndangamuntu y'ubwoko imaze kuvaho, buri munyarwanda wese yemerewe gutura ahantu aho ariho hose ashatse mu ntara zose z'u Rwanda. Mu cyimbo cy'uko mbere ya jenoside yakorerwaga abatutsi, n'umuhutu ubwe mu bari bari ku ngoma atemererwaga kujya gutura mu ikomini yindi. Byasabaga yuko witwaza resepase. Resepase kuva muri segiteri ubu ni umurenge. Kugira ngo uve muri segiteri ujya mu yindi byagusabaga gutwara resepase. Uri umuhutu nawe kandi. Noneho bivaho abahutu nabo ubwabo barangana bakavuga bati uyu noneho ni uw'Induga kandi ari umuhutu, uyu ni umunyabuganza kandi ari umuhutu, uyu ni umuntu wo mu Rukiga kandi ari umuhutu. Iyo ayidi rero y'ubwoko no kuranga akarere, no kuranga intara, no kuranga idini, no kuranga uwo uriwe, ibyo ngibyo ntabwo tukibigira mu Rwanda. Niyo mpamvu leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yakuyeho indangamuntu y'ubwoko igashyiraho gahunda y'umunyarwanda. Umunyarwanda rero aribona nk'umunyarwanda, umunyarwanda aribona nka mugenzi we. Niyo mpamvu dushima abatekereje gahunda ya Umunyarwanda. Nyagasani akomeze abaha imigisha abatekereje gahunda ya Umunyarwanda. Bivuga ngo iyo ndangamuntu yo waba uyifite aho ariho hose, haba muri serivisi ujya gusaba, haba bari muri banki, ukabona uti njyanye indangamuntu yanjye, kuko nta kintu ukora udatanze indangamuntu. Uwo ugiye guha serivisi cyangwa ugiye kuyisaba agasanga uri umuhutu kandi we ni umututsi, iyo serivisi ntiyayigura. Noneho tugaruka inyuma, ugiye uri umututsi ujya kwisaba umuhutu ntiyayigura, uri umutwa ntiyayigura. Niyo mpamvu leta y'ubumwe yashyizeho ubumwe bw'abanyarwanda kandi umunyarwanda. Tubanye dute rero nk'uko bivuga? Tubanye neza. Mu kubana neza harimo gushyingirana, no kuva kera abanyarwanda barashyingirana, bahanaga inka n'abageni. Guhana inka n'abageni nicyo kintu cyitwa igihango cya mbere gikomeye, kuvuga ngo kwa kanaka ni kwa data bukwe, kwa kanaka ni kwa mabukwe, bariya ni baramubangi. Ibyo rero birakomoka ku mubano mwiza abanyarwanda dufite kuri ubu ngubu. Guhana amayabo rero bya bindi nakubwiraga bya kera. Ubu nta munyarwanda
ugishonje bavuga ati uriya mugenzi wanjye wenda yahuye n'ibiza, isuri yaje itembagaza umurima we, imyaka ye yagiye, ubu ngubu byaragarutse, ujya kubona ukabona leta nayo ubwayo ikaba mu ikubitiro ryo kugufasha wowe wagize ibyo biza, n'abaturanyi bawe bakaguha imyambaro yo kwambara, niba hari ibiza byaguye bigatwara ibintu byose, bakaguha ibyo kurya ukarya, kubana neza. Niba dushyingirana, umutwa arasaba umwana w'umuhutu, umuhutu arasaba umwana w'umututsi, umututsi arasaba umwana w'umuhutu. Ibi ndabivuga nk'amateka yaranze abanyarwanda, kuko abo bantu baracyahari. Niba hari abantu bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, abo ni abatutsi, tubimenye neza. Niba hari abantu bakurikiranweho n'icyaha cya jenoside kubera ko bagikoze, abo ni abahutu, barafunze, baragikoze, ariko abahutu bose siko bagikoze. Niba hari abatwa bakoze ibyo ngibyo, nabo barahari ari abatwa, cyane cyane ko bagiye bavuga ngo nabashigajwe inyuma n'amateka. Rero nubwo mbivuze mu mazina gutyo, ni abanyarwanda bahuje umuco, bahuje indangagaciro, bahuje urukundo, barinda umunyarwanda, biyambuye ya ID y'ubwoko. Ariko nari mbinyuzemo kugira ngo mubimenye ko abo bagihari. Urakoze cyane Mubaraka. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, Mubaraka ni umuturage uri mu Rwanda, ari kudusangiza uburyo abanyarwanda abona babanyeho cyangwa se babanye, kugira ngo natwe turusheho guha agaciro cyangwa se kuzirikana ibyiza by'igihugu. Mubaraka, nkaho uri mu Rwanda, ukunze kumva ko mu Rwanda hari iterambere. Ese ntago byaba ari ibikabyo? Wadusangiza mu magambo make iterambere u Rwanda rushobora kuba rifite, cyangwa se ibyiza by'igihugu nk'umuturage uri mu Rwanda, ubu uvuga uti bino mbibamo kuko u Rwanda rugeze kuri ibi. Urakoze, dukumbuza urwo Rwanda. Rosemary, wenda umbabarire kuba nanjye ngiye kukubaza iki kibazo. Uheruka mu Rwanda ryari? Uheruka mu Rwanda vuba, nk'umunyamakuru ntabwo ndi busubize. Buriya rero iyo umbwira uti njyewe mperuka mu Rwanda uyu mwaka, ariko duhere nanone uragenda umfasha gato, kubera ko ngenda nibutsa ibyabayeho mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, nkaba ariho nirefera cyane. Nanone nkazana nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi 1994, uko ibintu byari bimeze. Ariko ndifuza ko kuri jenoside tuzagira ikiganiro cyaho. Ndifuza ko tubwira, bajya bavuga ngo gira inka munyarwanda, bakavuga mituweli, bakavuga iterambere, ukuntu abakerarugendo baza. Mubaraka, ibyo bintu nibyo cyangwa nibyo? Ese niba mituweli ihari, imariye iki abanyarwanda? Niba gira inka ihari, niho ndashakaga kugera, ariko ntanze reference kuri biriya. Kuko mbere ya jenoside, reka mbyite ko ari muri antiquite cyangwa se kera cyane, mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, kuko wari umajije ku bijyanye n'iterambere uko rimeze. Ndumva harimo n'amakuru uza kukubwira nkagusobanurira. Mbere ya jenoside yakorewe abatutsi nta terambere ryari rihari. Nakubwiye nti komine, kuva muri komine ujya mu yindi watwaraga resepanse, uri umunyarwanda uri mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko kugira ngo byibura ibigo nderabuzima, reka mbariho mpera, ibigo nderabuzima ku bigo nderabuzima cyangwa se amavuriro ya mbere ya jenoside yakorerwaga abatutsi muri 94, mbere yaho, kugira ngo uzabone ikigo cy'ivuriro byarakugoraga, ku buryo washoboraga kuva nk'aha ngaha ukarenga komine ukajya ahandi, nabwo ugenda n'amaguru. Aho ngaho turi ku iterambere. Ubu noneho buri murenge w'u Rwanda, umurenge ni sekiteri kera, ariko sekiteri ya kera yari ntoya. Ubu umurenge uba ari munini cyane, haba harimo amavuriro. Uva ku irembo ry'urugo rwawe uzamuka ujya ku ivuriro, kuko mbere y'ivuriro ku bigo nderabuzima za centre de santé, centre de santé ziba muri buri karere, ziba mu murenge, noneho no mu tugari hari amaposite de santé. Ubwo ni mu buryo bw'ubuvuzi. Iryo ni iterambere rya mbere, kuko wari uvuze mituweli. Mituweli de santé iraganisha ku bwisungane mu kwivuza. Umuntu yarwaraga malariya agapfa, yarwara inzoka agapfa, yarwara diyare agapfa, kubera ko yabuze ubushobozi bwo kujya kwivuza, bwo kujya kwa muganga.
icyo kibe kimwe mu gitego cy'umutwe leta y'u Rwanda yatsinze, kubera ko abaturage bose b'u Rwanda bari mu bwisungane mu kwivuza, nta urembera mu rugo. Icyo ukemere neza ko nawe niba udaheruka mu Rwanda, umunsi wahageze mu Rwanda uzaza bazakwereka ijanisha kuri buri muturage, ndetse umuturage yishyura mituweli de sante ku gihe. Hari n'abadashoboye rero no kwishyurira mituweli, leta irayishyura. Icyo ni cyiza cyane mu iterambere, kubera yuko nta muturage ubuzwa uburenganzira bwo kwivuza. Tujye ku mashuri. Njyewe ndibuka umunsi wo kujya ku ishuri, nabanzaga nkajya kuvoma amazi nkayuzuza ikibindi, kandi kugira ngo mve kuvoma, njye kuvoma nabyukaga mu uruturuturu ni mu gitondo cya kare nkajya kuvoma, kandi nzi neza ko ndi bujye no ku ishuri. Urwo ruturuturu rugasiga maze kuzuza ikibindi. Iyo tugiye ku mashuri n'urugendo twavaga ahangaha tukarenga sekiteri tukajya mu yindi tugiye kwiga muri primary cyangwa se amashuri abanza, twatangiraga dufite imyaka 7. Icyo gihe nk'uko nigeze kubikubwira, nzajya ntanga urugero rwo hambere ho gato byibura mbisanishe n'uyu munsi. Ubu umuturage afite amazi, dufite amazi turavoma, ntawe ukizinduka mu ruturuturu ngo ajye kuvoma mbere y'uko ajya ku ishuri. Amazi urafungura robine ukayisanga mu rugo rwawe. N'abadafite za robine mu ngo zabo bafite amavomero yegereye ingo zabo. Hari amazi y'ubuntu bavoma ku mapompe, barangiza bakayashyira mu rugo. Noneho mu kujya kwiga twatangaga amafaranga y'ishuri, kugira ngo ubyumve iterambere washakaga kubwira. Ubu kwiga nibyo bintu byari bikomeye mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi, ubu noneho bikaba byoroshye nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, kubera leta y'ubumwe bwiza bw'Abanyarwanda. Amashuri kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza, leta yashyizeho gahunda yo kwiga imyaka 9 na 11 y'ubuntu utishyura, ukiga ku buntu, kandi ishuri ntabwo uzajya kwirirwa wiruka. Oya, abana si ngombwa ko batwara impamba nk'uko twatwaraga ibihoho birimo ibijumba bikomeye cyane, birimo ibyumbati bikomeye cyane, tukabishyira mu bihoho tukabirya saa sita, ya masaha yo kujya kurya. Umwana ahita ataha mu rugo, ni iminota 2 kuva ku ishuri asubira mu rugo rw'iwabo, akarya ibya saa sita agasubira kwiga. Ubwo ni uburyo bw'iterambere rya mbere ry'uburezi bw'ibanze bugera kuri bose. Turahuza rero na ya mavuriro twavugaga, wari uzi mituweli de sante. Ese mituweli de sante imariye iki abaturage? Ni ukwirinda impfu za hato na hato kubera uburwayi. Turwaye ntitwivuze, urwo ni urupfu muzindi. Ugendeye kuri ibyo bibiri, amashuri, amavuriro, uburyo bwo kugenda, imihanda abantu urabizi ko niba udaheruka inaha mu Rwanda twagendaga mu bihuru, ukikorera amatora yawe ugiye mu secondary cyangwa se mu mashuri yisumbuye, ukikorera amatora ukagenda ugacumbika nabwo utageze ku kigo, ukongera ukazagenda ugacumbika. Inzira yari ibihuru byumve ko wahuriragamo n'inzoka zikakurya, ugahuriramo n'inguge, ibisimba runaka bikakurya, ukirukanka ufite ubwoba cyangwa se ugahura n'abagizi ba nabi. Ubu rero dufite imihanda muri buri quartier yo mu mujyi wa Kigali, mu cyaro cy'u Rwanda, ntabwo ari mu mujyi wa Kigali gusa, ahari imijyi hose hari imihanda, hari amatara yaka ku buryo iyo ikintu cyawe gitakaye uhita ugitoragura nta gucana isitimu. Isitimu nayo ni iyavuba, rega ni iyavuba. Mbere bacanaga ibibingo, bazove ko bacanaga ibibingo. Ubu nta rubingo rukiri mu Rwanda ngo rucane, ubu nta sitimu zikiri mu Rwanda ngo zicane, nta za peteroli bwa butado. Oya, amatara ari ku mihanda. N'iwawe rero uragenda ugakubitaho ugacana itara mu nzu, mu byaro ibyo ari byo byose. Ahari ibyaro mu cyaro cy'u Rwanda, na hahandi bavuga ngo umuntu yishyurira amashanyarazi akoresheje mita y'amashanyarazi, mu cyaro, icyo cyaro kitarageraho amajyambere, nabwo numva ko ari amajyambere kuba bafite amashanyarazi bacana y'ubuntu leta yabahaye.
Banyarwanda banyarwandakazi, Mubaraka arimo aradusangiza ku byo abona ko u Rwanda rwagezeho, byiza by'u Rwanda. Mu magambo make avuga ati ubwisungane mu kwivuza ni ikintu cy'ingenzi mu buryo bwo kwiga amashuri abanyarwanda bagera mu buryo bworoshye. Banyarwanda banyarwandakazi, ni byiza ko tujya dufata umwanya tukareba n'icyiza n'ibyiza bimaze kugerwaho kandi bimaze kubakwa, kuko nibyo bizatuma turushaho kubaka u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza. Mubaraka, twakunze kubona mu gihe cyashize hari ibintu bavuga ngo abanyarwanda cyangwa bamwe na bamwe mu bashinzwe gusurwa. Ese nkawe uri mu Rwanda, u Rwanda rufite ahantu ho gusurwa, haba mukerarugendo? Ese kuko rufitiye ubushobozi? Niba se hahari wahadusangiza ukatubwira n'uburyo abakerarugendo bakirwa mu Rwanda. Urakoze cyane ku kibazo cyiza. Wakabaye ubaza wenda n'umuyobozi wa RDB, Rwanda Development Board. RDB rwose umuyobozi wayo yagusangiza ayo makuru, ariko ndakubaza nk'umuturage. nanjye nk'umuturage ngiye kuyakubwira ayo wenda nisegure niba bari bunabyumve, wenda nabivuze uko batabiteganije, ariko ngewe mvuge nka my opinion. U Rwanda ni rumwe mu turere tw'iburasirazuba dufite ibyiza byinshi rwihariye. Urugero ni ingagi. Duhereye ku ngagi, urasanga ingagi zo mu Rwanda nta handi hantu wapfa kuzibona aho zari ziri zagiye zikendera. Gukendera ni ukuvuga ngo zagiye zishira, hari ubwo wenda bamwe bazishe, hari ubwo zahuye n'ibibazo, hari ubwo batabungabunza amagara yazo, ariko mu Rwanda ni rwo rwonyine rusigaranye ingagi mu birunga. Rero ni ahahoze ari akarere ndangamirage z'amateka y'u Rwanda. Si ibyo gusa, wavuze utese u Rwanda rufite ubushobozi bwo kwakira bariya bantu. Dufite amahoteli yari azwi kera, ntabwo ndi buyamenshoninge ngo nyavugiye. Mubaraka, sa nk'usubiramo uburyo fete. Nari natangiye mvuga nti ku byiza by'u Rwanda wenda ushobora kubaza ubuyobozi bwa RDB, Rwanda Development Board, ariko nta n'icyo bitwaye nanjye nk'umuturage ubibona. Ndakubaza nk'umuturage. Jewe nakubwiye nti mu Rwanda ibyiza bihari ni ibyiza ntagereranywa, ku buryo ntangira ku bwiza bw'u Rwanda. Ingagi akenshi na kenshi bajya bavuga bati u Rwanda rw'imisozi igihumbi. Oya, u Rwanda rufite imisozi n'udusozi. Imisozi n'udusozi kandi bifiteho ubwiza nyaburanga. U Rwanda nirwo rugerageza ubu ngubu kubungabunga ibidukikije, cyane cyane amashyamba. Iyo turi aho ku mashyamba, dusanga hari inyamaswa tuzanemo byibura ingagi, nk'uko nari nabivuze mbere. Ingagi z'u Rwanda ahantu hakeya niho ushobora kuzisanga. Ingagi mu Rwanda ziri mu ntara y'Amajyaruguru, ubwo ni mu karere ka Musanze, ahahoze ari muri Ruhengeri. N'ubundi uwahita bimenya ni mu Ruhengeri. Izi ngagi rero ba mukerarugendo baza ku bwinshi, ndetse ubwiza bwazo bwatumye leta y'u Rwanda ishyiraho n'umunsi wo kwita izina ku bana b'ingagi bagiye bavuka. Icyo rero gihuza ba mukerarugendo. Ahandi wavuze utese dufite ubushobozi mu Rwanda bwo kwakira ba mukerarugendo. Yego, dufite ubushobozi bwo kwakira ba mukerarugendo. Hari amahoteli menshi yari ariho mu Rwanda. Ayo mahoteli yari ariho ntago ndi buyamenshoninge, ariko ubu haje amahoteli menshi akomeye y'inyenyeri 5, aho n'ubu ngubu mu Rwanda mpise nihuta nkajya ku nama ya COGAM iteganijwe kubera hano mu Rwanda mu kwezi kwa gatandatu. Niba rero mu Rwanda hazabera inama ya COGAM izaba mu kwezi kwa gatandatu,
ni uko abanyarwanda dufite ubushobozi bwo kwakira bariya bantu bazaza kwitabira iyo nama. Bazitabira inama, bazareba ibyiza by'u Rwanda. Dufite imigezi yo irasanzwe mu bwiza bw'u Rwanda, nta nubwo ndi buyihishe. Dufite umugezi witwa Ikivu. Ikivu ngira ngo ni nawo mu migezi kigira gazi metani. Ni mu Rwanda, ni ahangaha i Rubavu, Kibuye, aho hose uragenda, Karongi na Rubavu, aho hose urakihasanga. Dufite n'imigezi mito mito ishamikiye kuri kiriya Kivu kugira ngo wenda tugere kuri Crete Zaire Nile. Ibyo byose bitangirira hano mu Rwanda. Dufite ibyiza nyaburanga byinshi, ubwo dufite inzu ndangamirage z'u Rwanda. Inzu ndangamirage ushobora kuza kureba amateka, aho ushobora kumenya ngo umwami kanaka yarabayeho gutya. Urugero wenda nka Ruganzu Ndori wa gatatu, ukavuga utese Ruganzu Ndori bamwe bamuvugagaho nabi bakamwitirira ngo ni igicucu, nta mateka. Uzasanga amateka ya Ruganzu, uzasanga amateka y'umwami wose w'u Rwanda, ndetse banagusobanurire neza ibyagiye bimuranga nk'uko ubwami bwari bwubatse. Buriya habanzaga ingoma ikaba ari iy'ubwami, hagakurikiraho umutwe w'ingabo. Ubwo umutwe w'ingabo ni uwarindaga ubwami. Hagakurikiraho umutwe w'inka. Umutwe w'inka niwo warangaga ubukire muri icyo gihe cy'ubwami. Ibyo byose rero biracyahari, izi nzu ndangamurage. Noneho dufite n'abantu beza. Marie Rosemary, iyo nkumvise mpita nkugereranya n'akatsi k'umuti, umuti witwa Rosemary. Rosemary, aba bantu barimo banywa icyo bita energy drink cyangwa se izi juice zitunganije zikorwa mu cyayi, ntago wabona kariya ka cyayi gafunze gapfundikiye gafite ubuziranenge utashyizemo Rosemary. Reka nguhe urugero wenda kuri Mburwa production. Mburwa hari icyo kinyobwa cyitwa gutyo, hari ibyitwa Zagubwa Neza. Ibyo byose ni ibyayi, ariko ntago bashobora kukanywa badashyizemo uwo muti w'ubwirinzi. Ni protection life, ni umuti w'ubwirinzi ariwo witwa Rosemary. Urumva rero urimo uravura abantu. Iyo energy drink rero abayinywa nka Rosemary, izo ni inganda nshyashya zaje zitegura ibyo kunywa. Izi ni inganda ntoya. Aba nibo barenga inzoga zifunze zikomoka ku bitoki, bari barenga ibintu bijyanye na tangawizi, barimo barenga za fanta. Ibyo byose ni ibintu birimo guteza imbere abaturage n'igihugu cyacu. Aba mukerarugendo rero iyo baje ntibicwa n'inyota. Aba mukerarugendo iyo baje ntibicwa n'inzara. Aba mukerarugendo iyo baje babona ibyiza by'u Rwanda bitatse u Rwanda. Nanakubwiye nti niba uri aho ngaho hari abantu beza, abakobwa beza b'u Rwanda, nta muntu utabakunda, kabone niyo waba uvuye mu gihugu. Niyo mpamvu navuze nti Rosemary wowe uri umuti. Abasore beza b'u Rwanda ntawe utabakunda. Mu Rwanda dufite abasore beza. Ibyo byiza byose rero ba mukerarugendo bajya baza babirebe, kuko ntibazita izina nta mudiho wabaye, kandi umudiho ngo uva mu matako. Intore zirabanza zigahamiriza imiziki y'u Rwanda, indirimbo z'u Rwanda, injyana z'u Rwanda, bakazikundisha abantu, ndetse bakanazikunda ubwo bare nationale cyangwa se itorero ry'igihugu ry'u Rwanda ricinya uwo mudiho. Twari tukiri ku bukerarugendo. Banyarwandakazi, tuganira na Mubaraka nk'umuturage uri kudusangiza ku byiza by'u Rwanda abona abayemo, ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Banyarwandakazi, nkuko nkomeje kwigamba mu magambo, ni ukugira ngo u Rwanda twifuza kubaka buri wese ahabwe ijambo, kandi no turusheho kureba ibyiza byagezweho, tunarebera hamwe ibindi twifuza ko bigerwaho. Ibyo rero bizagerwaho bigizemo uruhare, Mubaraka bigizemo uruhare, nawe bigizemo uruhare, ariko mu bworoherane kandi mu bwubahane. Mubaraka nk'umuturage uri mu Rwanda, kutubwira uburyo abanyarwanda hanyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mukomeje kugerageza kubana, ndetse kwavuga uti leta y'ubumwe ikomeje
gukwirakwiza kwimakaza ubumwe bw'abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Mubaraka nk'umuturage uri mu Rwanda ubona ibyo byose leta y'ubumwe ikora, ni iyihe mesaje waha abanyarwanda bari hanze badaheruka mu Rwanda cyangwa se n'abari mu Rwanda muri rusange? Urakoze. Urakoze cyane Rosemary, kugira ngo nguhe ubutumwa. Hari akantu nari ntarageraho ubwo wisubizaga ijambo. Mu Rwanda dufite imyidagaduro, ikipe zirahari zitera umupira, batera umupira bakaryoherwa, ndetse n'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru Amavubi aheruka kugerageza ashimisha abanyarwanda nubwo atashoboye gukomeza, ariko ibyo turabishima. Baratera umupira abantu bakaryoherwa. Abahanzi turabafite b'u Rwanda baririmba indirimbo nziza bagasusurutsa abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga, bakabatumira mu bihugu bitandukanye kugira ngo basusurutse n'abo bantu b'abanyamahanga. Ibyo bintu wavuga iki ku iterambere ry'abanyarwanda? Wavuga iki ku ikoranabuhanga? Ikoranabuhanga ni ryiza, ni naryo ubu ngubu turi mu kuvugiraho. Niba wavuze uti reka dukoreshe Zoom, ikoranabuhanga ni ryiza, rirakataje hano mu Rwanda, ariko hari n'abandi barikoresha nabi, ndetse barikoresha nabi bikabaviramo ibyaha. Ari busanga bakurikiranwe hirya no hino. Wigeze kumbwira uti natanga ubutumwa ki? Ubutumwa bwa mbere natanga, reka two kwishinga ikoranabuhanga rishobora kutugusha mu byaha. Ibi byaha dushobora gukurikiranwaho n'amategeko y'u Rwanda, ndetse barangiza bakanabiduhanira. Urubyiruko cyane cyane ruba urwa mbere mu gusesengura amakuru anyura ku mbuga nkoranyambaga. Imbuga nkoranyambaga rero zirakorana n'ikoranabuhanga, ni media. Ahangaha ku kindi cya kabiri, ubwo nari ndimo nishimira neza yuko abanyarwanda dufite imyidagaduro, twidagadura tukaryoherwa mu mipira, mu miziki, mu mbyino, mu bugeni, mu bukorikori. Ubu ngubu ho harimo n'abamisi, turatoranya abamisi mu Rwanda, ugasanga abakobwa beza nk'uko navuze shagura umukobwa mwiza. Ni ukuvuga ngo umukobwa mwiza w'u Rwanda nawe utifuza kumureba, twese duhora tubareba amaso. Nawe ubu turimo turakureba, isi yose irakureba. N'ababyeyi bacu rero, aribo ba mama, aribo ba nyogokuru, aribo ba nyogokuruza, aribo ba data, ba sogokuruza, baduhaye umuco wo gukunda igihugu no kurwana n'indangagaciro zirimo kirazira kikanaziririzwa. Ibi rero ku muntu uri mu mahanga, niki ushaka ko mubwira kugira ngo ngane kuri bwa butumwa bwiza washakaga ko ntanga? Nk'abantu mwe bari mu mahanga, mu gihugu icyo ari cyo cyose murimo, baba abari i Burayi, baba bari muri Canada, Amerika, baba bari muri Aziya, Abanyafurika, by'umwihariko twebwe Abanyarwanda, nidukunda igihugu cyacu, nitureke icyaduteza amacakubiri yadusubiza mu bibi twanyuzemo, nitureke icyitwa mu nyangire ngo mvuge nti Marie Rosemary kubera ko ari uwo kwa kanaka akomoka ibunaka, oya reka tumwange. Oya, reka duhagarare kigabo, dukunde inkomoko yacu ariyo u Rwanda. U Rwanda rukomoka kwanda bivuga kwaguka, gukwira ku isi hose. Aho muriho rero Rosemary, niba uri mu Bufaransa, hari abari mu Bubiligi, hari abari mu Bwongereza, hari aho ngaho nagiye mvuga hose, aho habaye u Rwanda kuko muhari, habaye u Rwanda kuko muhari. Niyo mpamvu mugomba kureberera u Rwanda, abandi bakirinda ibyatuma u Rwanda rugirirwa nabi, ahubwo bagashakisha icyatuma u Rwanda rwiyubaka rukarenga aho tugeze, noneho bagashyiraho uburyo bwo gusigasira twebwe mu Rwanda ibyo twagezeho. Twamara kubisigasira twebwe nk'Abanyarwanda, tukazatera igitego umutwe cya kindi bita ngo ni igitsindo, dusanganiye Yezu Kristo wagiye uvuga utangira, tuvuga ngo nta nenge dufite, tuvuga ngo abasilamu basanganiye Allah, tuvuga ngo abahamya ba Yehova basanganiye Yehova,
tuvuga ngo abaseveniside b'uyu munsi basanganiye Kristo Yesu. None rero niba buri munyarwanda wese ukurikiye iki kiganiro ku isi yose, namushishikariza gukunda igihugu cye aho kugira ngo abe yakwaduka ashaka gutema ishami ry'igiti yicayeho. Ubwo buri mu butumwa ntanze. Urakoze Mubaraka, ibyo uvuze nibyo. Hari ijambo uvuze rikomeye uti banyarwanda banyarwandakazi, aho turi twirinde amacakubiri. Munyarwanda rero, uruhare rwawe rurakenewe, uruhare rwanjye rurakenewe kugira ngo twubake u Rwanda rusigasire. Twige imvugo dukoresha kandi buri wese yubahe mugenzi we. Ntabwo u Rwanda ruzubakwa n'abari hanze gusa, nta n'ubwo u Rwanda ruzubakwa n'abari mu Rwanda gusa. U Rwanda ruzubakwa n'umunyarwanda uwo ari we wese. Ariko imvugo dukoresha, kubahana, kuzirikana kandi guha agaciro ibyiza byagezweho biri mu ntangiriro y'urugendo rwo kuba byaba ikimenyetso cyo koroherana ndetse no kubahana. Banyarwanda banyarwandakazi rero, reka nshimire Mubaraka, nizeye ko ubutaha ngira amahirwe nkamugiraho umugisha azakira ubutumire bwanjye. Mubaraka, ndagushimira mbikuye ku mutima kubwo kwemera ubutumire bwanjye ukaza hano kugira ngo dusangize ibyiza by'igihugu uko ubibona, uko abanyarwanda n'abanyarwandakazi babibayemo, kandi tuvuga ngo mu Rwanda hari miliyoni 12 z'abanyarwanda, aho uzahura nabo uzabadutahirize ubasuhuze. Banyarwanda banyarwandakazi rero, natwe turi hanze dufite uruhare runini rwo gukomeza guteza igihugu cyatubyaye imbere, kubaka dusenya ibyatuma turushaho kubana mu makimbirane. Birashoboka rero, muze twese dutere intambwe yo kubahana ndetse no kubana neza. Mubaraka, reka niba hari mesaje warangirizaho bwira abanyarwanda, noneho ubutaha uzagaruka turabyizeye. Reka nongere mbanze gushimira Rosemary. Ntabwo ibyiza by'u Rwanda nabivuga ngo mbirondore mbirangize. Kuba ntabivuga ngo mbirondore mbirangize ni byinshi cyane cyane, kandi ibi byiza tubikesha ubuyobozi bwiza. Niyo mpamvu nakubwiye nti ntabwo ubu ngubu mu Rwanda nk'uko njya numva abantu bavuga ngo leta, ubutegetsi bwa Kigali. Oya, ni ubuyobozi. Iyo umuntu ategeka yagukubita n'ikinyafu, ariko nanone umwana ku mubyeyi, umubyeyi iyo umwana atangiye kumunanira amukubita ikinyafu akavuga ati garukira aho ngaho. Rero ibyiza by'u Rwanda ni byinshi, nta wabivuga ngo abirangize. Kubivuga ni uguhoraho, ni uguhozaho nanone. Rero reka ngushimire Rosemary, nshimire leta y'u Rwanda tugejeje kuri ibi ngibi, n'ubuyobozi bwa leta y'u Rwanda burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ariwe Paul Kagame. Ndabizi abari bubikurikirane barahita bavuga ibindi bintu ntashatse kuvugira aha ngaha, ariko baribeshya. Baribeshya, bashaka guhita bavuga ibindi bintu baribeshya. Bazazi Kigali ejo bundi inama igiye gutangira ya Cogamu. Noneho ibindi byiza, u Rwanda ruri mu bihugu byabaye ibya mbere kudukingira COVID-19 mu kurwanya icyorezo cyugarije isi mu rwego rwo kubungabunga amagara y'abanyarwanda. Ni narwo rwa mbere rwabashije kumva yuko abanyarwanda bene gihugu bagomba kugira ubuzima buzira umuze. Mu butumwa nsorezaho rero, nimukunde igihugu, nimukunde ubuyobozi bwanyu, nimukunde urwaduhetse, nimukunde urwatubyaye, nimureke tugire urukundo ubwacu nk'abanyarwanda, noneho twongere twiyunge tube mu bumwe, cyane ko leta y'u Rwanda yadutangiriye kwiyunga muri za nzego twavuze, za categories twavuze z'ubuhutu, ubutwa n'ubututsi. Biriya bitakiriho, turi muri ndi umunyarwanda, twiyunga, dusangira, tuvomera hamwe, tunywera hamwe, turira hamwe, tuvuga ururimi rumwe. Ibyo ngibyo rero, waba uri umunyarwanda uri hanze, waba wavukiye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, waba wagiye kubera ingorane zatejwe n'ababyeyi bawe, cyangwa se waba uri umubyeyi warateje izo ngorane, u Rwanda ruri hano nk'ingobyi yaguhetse kugira ngo nurutera intambwe imwe urugana ruvuge ruti umwana wacu, ikigoryi cyacu nikizi muhira. Ndabifuriza kuza mu Rwanda. Urakoze Mubaraka, tuzaza. Abanyarwanda banyarwandakazi, dushoje ikiganiro n'iby'uko ibyiza by'u Rwanda
ibyinshi ntabwo ngo birangize kuko abanyarwanda umunsi ku munsi bariho kandi hari igituma babaho. Abanyarwandakazi rero muze twese dutere intambwe zo gukomeza kubaka ibyiza kandi buri wese mu ruhande rwe yikebura kugira ngo turusheho kubana tudakomeretsanya. Iyo ntambwe nituyitera tuzarushaho kumvana maze amakimbirane amwe n'amwe aturanga arangire agabanuke maze twubake umugozi umwe. Mubaraka ndagushimiye mbikuye ku mutima, nshimiye abanyarwanda bemeye ubutumire bwanjye bari mu Rwanda, abayobozi, bamwe mu bayobozi, nshimiye ndetse n'abari hanze bari mu politiki zitandukanye bemeye ubutumire bwanjye, kandi izera kandi nashidikanya ko uwo nzagerageza kwegera azambabarira mugireho umugisha tuganire, kuko nta yindi ntego ihari usibye kubaka isi nziza ejo hazaza ihereye mu muryango mugari w'abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Intego nta yindi ni ubworoherane maze tukareba ejo heza hazaza tukubaka u Rwanda rufite icyizere ku rubyiruko, ku bana turi kubyara. Mubaraka rero nkwifurije umunsi mwiza, Imana ikundindire kandi abanyarwanda muri buhure nabo ubahobere ubabwire uti muraho murakoma, turabakunda, Imana ikurinde. Banyarwandakazi musangize buno butumwa, mukande subscribe ariko mubwubahane, mutange komanteri, mutange ibitekerezo byanyu ibyo mwifuza ko ubutaha twaganiraho kugira ngo turushe kubaka u Rwanda ariko mu bwubahane. Iyo umuntu atanze komanteri irimo agasuzuguro, ibitutsi, imvugo nyandagazi, ntacyo aba afashije u Rwanda, nta nubwo aba yubatse, ahubwo ubushijeho kurusenya wowe ubwawe ku giti cyawe. Niba ufite igitekerezo, ufite icyifuzo, ufite ibyo wifuza twazabaza ubutaha, wabyandika muri komanteri yawe maze umutima wacu ugashima. Imana rero ibaturindire, turabakunda, umunsi mwiza.